Kuko yariweho, yari iriho, nuko yakoreweho, nuko itangira idafite ifoto, itangira idafite ifoto, kuko byari ukubarura umuryango gusa. Umugabo, umugore, abana, noneho banandikaho n'ubwoko, kugira ngo bazabone ukuntu babica bazabone ukuntu babica batagifitanye isano, kuko hano babaga ari abagaragira beza, ndetse n'aborozi b'abanyaburanga, noneho abahinga beza ari abagaragira, noneho aborozi ari abanyaburanga, Rero intebe y'ingoma yari iy'aborozi b'abanyaburanga, kandi bashakana kugira ngo badatatira igihango cy'uburanga buzaranga umugeni uzabyara umuryango, noneho bigatuma uburanga bw'ijuru, bugatuma uburanga bw'ijuru ry'ingoma busakara muri rubanda. Rero abahinga beza nabo bakareberaho kugira ngo nabo bubahane, kandi nabo bahinge beze, noneho bahe ibyo bejeje aborozi b'abanyaburanga. Ibyo bejeje, noneho nabo baboroze ku matungo boroye, kandi baragwe no kunezerwa kuri ibyo bice byombi, baragwe no kunezerwa kuri ibyo bice byombi. Rero muri 59 nibwo bateshejwe agaciro, barubahukwa, batangira gufatwa ku mbaraga, banyagwa n'amatungo yabo. Noneho kwa gufatwa ku mbaraga bituma batangira kubyarana n'abahinga beza, maze noneho abanyaburanga. Bakurwaho basimburwa n'abahinga beza. Kuvuga ngo abahungu ni beza, abakobwa ni beza, hari icyo biba bisobanura. N'abahinga beza. Noneho korora no kugwiza bikurwaho, hatangizwa korora iziribwa, korora iziribwa. Ni ukuvuga ngo wororaga inka, wabona mugenzi wawe afite wenda nk'inka 40, wowe ufite wenda nka 20, ukaba ufite ishyaka ryo kugira ngo uzamugereho unamurengeho. Urumva gufata inka ngo urayigurisha barayibaga, ntabwo byari bihari icyo gihe. Ubwo rero byagombaga no gusimburwa n'abazirya. Rero batangiye kubyarana. Noneho batangiye kubyarana nibwo haje ngo inda ibyara mwiru na muhima. Urumva ni ukuvuga ngo abanyaburanga barashakanaga n'abahinga beza bagashakana, noneho batangiye kubyarana niho haje ngo inda ibyara mwiru na muhima. Tubare wenda ibi byiswe ngo ni abahutu cyangwa n'abatutsi ngo bashakanye, wa mwana navuka araza kuvuka asa n'umuhutu cyangwa asa n'umututsi, ibyo ijuru ryanga urunuka, kuko ibyo ngibyo ntabwo byari biri icyo gihe. Inda ibyara mwiru na muhima. Na muhima na muhima rero biri mu kinyankore, bisobanura ngo inda ibyara umuhinzi n'umworozi, cyangwa se bya bindi ijuru ryanga urunuka, ngo umuhutu umututsi muhutu. Rero ngicyo ikintu cyatumye Inana ishyiraho irangamuntu, kuko bari baramaze kuvanga amaraso yo mu misokoro, noneho bituma batangira kugenda basa. Rero kubarobanura ntibyari gukunda, kubarobanura byari kugorana, byari kugora abarepubulika y'Inana y'Imana, abarepubulika y'Imana na Kayibanda wo kwa Nsibura. Rero hagombaga gushyirwaho ikiranga umuntu gusa, umuryango, umugore, umugabo n'abana. Noneho ariko ntihashyirwaho ifoto. Urumva ifoto ntabwo irajyaho. Noneho ntihashyirwaho ifoto kuko ntitwashakaga ko imboni y'ijuru hari uyibona. Rero ikintu cyatumye batangira gushyiraho abo bata ikintu cyagombaga gushyiraho abo bataremye. Rero muhagarike kwinjirira imboni, kuko ni nayo ihagarariye. Umuryango niyo ihagarariye umuryango. Rero nimuyishyira mu ikoranabuhanga, bazajya bayikura, nimuyishyira mu ikoranabuhanga. Aka kantu reka tukavuge mu gice cya kabiri twitonze, kugira ngo mugira ubunebwe, ariko aka kantu reka tugashyire mu tugakore, tukavuge twitonze, kubera yuko abenshi ngo muba mufite imirimo n'ibiki byose. Reka tukavuge twitonze mu gice cya kabiri, muzagakurikirane konyine.